abarokore bose baravuga bati mu izina rya Yesu. Ababyeyi bati yego bakobwa bako uyu mukobwa aravuga ibiki noneho Scovia. Abana bari aho bari kumwe n'ababyeyi bumvishiye aka kavideo arahita ashaka utuntu ajya kwikoresha yihanaguza udusahane agenda arenge. Ngenda ashaka ko tugana ku nkuru y'iki y'agakingirizo ku munsi ubanziriza abakunda. Niba hari urwo umuntu nyumva yigeze kwanga umuntu akavuga ati uyu muntu ndamwanga mwanga cyane nirwo nanga uwo mugabo. Ubushake bwari butaraza. Ago. Cyakora hari umuntu abantu babura ubushake pe. Buriuzi ikintu gihari. Hari na moto yaba yatse. Pa umugeri wa mbere uwa kabiri uwa gatatu bikabicu. Agakingirizo ni byose ku mibonano mpuza bitsina. Gute? Wa mpamvu dushyira ngo ratira yizi. Nuye. Ngo nuko ngakesha ari nijoro. Ubwo nyine umuti kajya mu rwubane. Atese. Agakambara mu mutwe akambara. Buri wese saba kwirwamo cyangwa hari uhurubuka. Arabigeze kurekarama ngo ntago tudukwira. Twari duto twari tunini. Ngo twari duto. Ngo bishoke ko ari utw'abashinwa twayobye. Tukaza Nyarugenge. None udukingirizo wadushyize ku isoko ry'ibirayi. Kandi abadukenera saho baba bari he? Kuri dance n'ubuzima inshuro 3 kurusha amaso. Nyakubahwa meya w'umujyi. Mu mujyi dukeneye kumenya ngo nihe dukura prudence byoroheye abasore n'inkumi kuri 16 bazaba bafite pobere mwe mudukurikiye muzi gukoresha agakingirizo.